Bwana Muhire n'umwe mu baturage bakungahaye bo mu cyaro cya Nyarukweto. Nyuma yo kugurisha amwe mu matungo ye, igiturage cyose cyari gitewe ishema nuko agiye mu mujyi, akaba agiye gukorwa n'intoki za mbere zikeye mu mujyi. Gitangira kumwogosha, nahise nungurwa nuko imashini zanjye zanyuranye umuvuduko urenze uw'umurabyo. Nyimubaza impamvu. Iwacu Nyarukweto imvura y'imbavu ni ikizira. Mpita ndambura umusatsi we, mpita nangira kumutegura kumukorera retushe, kuko gahunda yari ihari yari ugutsindira abagore bose bo mu cyaro cya Nyarukweto. Ku muriro wa dogere 20 ndamwomotsa, mpita nangira kumufungira dreads ze. Nyuma y'akanya nari nsoje kuzifunga, mpita nangira no kuzifunga n'inyuma. Nyuma yo kuzifunga, mpita nzana imashini za mbere zikeye mu mujyi, mpita nzikoza kuri Bwana Muhire, mpita nangira kumwogosha. Ubwo mpita muconga imbere, mpita nanamuconga n'inyuma. Hanyuma nyuma yo kumuconga, mpita mukubita umucongo wa kabiri, umuherekeza unanamucyura. Ubwo nuko yaje, ni nuko yanatashye. Kurosha kuri icyo kibazo sho Babyface niyo target, kuko Bwana Muhire nta mpamvu yagije amafaranga yari yitwaje. Yahise ahitamo kunyishyura mu buryo bwanjye namenyereye, ahita nziturira ihera. Bright and Bright, follow me for more Bright and Bright.